Reka ngushimire ko yemeye kubana na ku Queen Claire mbawazi muri aka kanya uyu munsi giye guteka keke nagiye nkora keke zitandukanye ari keke ebyiri hari umwana wanjye akoze keke anniversaire hari nindi keke nabatekeye nini kumbabura uyu munsi ngiye kubatekera keke dukoresheje ifuru ariko uburyo ngiye kuyikoramo bitandukanye n'uburyo twagiye dukoreshamo mbere nabwo biratandukanye none tubaza kuza gukoresha amata shyushye mbere abonaga ko nakoreshaga amata akazu yaze gakoresha blue band nyinshi turakora keke gato ari gukaraba kari mwa iyi ni kimwe cy'akabiri cy'akapu cy'amata bitatu bya kane by'isukari aya ni amavuta yo gutekesha ni kimwe cy'akane cy'akapu turakoresha ni farine n'agakombe kamwe 1 cup ndakoresha n'umunyu gutya pinch ufata gutya gato gutya pinch of salt turakoresha nakayiko kamwe kakayiko gatoya yapimisha isukari ugiye gushira mu gikombe cy'icyayi cyangwa cy'igikoma akayiko gatoya rero ka baking powder cyangwa se chapamandazi ko dukunda kuyita hari n'ikiko kimwe cya vanilla extract uko turubigenze turamena amagi abiri turafata amagi abiri dufate ya mavuta n'isukari yose to blending umunotum. Umunotum wonyine urahagije ubunonto byatunganye. Kuremo byose nana kamwe gasigayemo. Ni byiza kuyungurura ifarini yawe kugira ngo hatagira utuntu twasigayemo ndafata ya farini tuyisukemo 1 cup ifarini dufate baking powder kiko kimwe tuyungurure neza mako ni bare n'agapfunda gasigaye kava mu kose. Fini. Katuvangisha umutozo. Yena shizo pinch of salt gakeya. Turavanga neza kugeza igihe tubonye ko ifarini yivanze na rwa ruvange rw'amagi n'amavuta twavanze ubwo bimaze kwivanga tugiye kubishyira ku ruhande tugiye gukora noneho ibindi biri bukurikireho turafata amata kimwe cya kabiri cya cup dushyiremo ibiyiko bitatu bya blue band margarine ubundi tubireke bitogote yabize fata ya mata noneho ndayazana ubona ko aracyanashyushye tuvanga muri rwa ruvange rwacu twavanze rwa mbere tuvange neza maze kuvanga tudushira mu cyakiko kimwe cya vanilla extract
iyi niyo mole ngiye gutekeramo cake. Nayisigirijemo amavuta hose ariko ya mavuta atari amavuta y'ubuto o blue band ako no olive nayo birakunda cyangwa na mavuta y'ubuto nubwo birakunda nazengurukijemo blue band nasigirijemo blue band shyiramo agafarine gakeya ibi no kugira ngo itaza kuza gushirira munsi cyangwa itaza kuza kwanga kuvamo urazengurutsa impande n'impande fate nashire no ku mpande hano gusya hose hano hose arangiza ifarini ngo njya nkayimena haha ono tishiremo yose hano tujye kwitekera bango bakubita hasi gakeya kugira ngo turuko tubabose turimo dushiremo oven yange rero kuntu iteye igira ubushyuhe bwinshi ikagira moyenne ikagira no hasi ushobora gucana hasi cyangwa cana hejuru keke rero ni byiza kubanza gucana ufite keke ya ifuru icanirwa hasi no hejuru hasi burya no hagira ubushyuhe bwinshi kandi murajye guteka yabanza gutekera hasi no hejuru ukawaba wahashyira mu gihe ukeneye ko bya bintu bihindura wenda ibara ni mpamvu nabanje gucana hasi ni mpamvu natanenze kuri ruhande ariko ntagifite degre ngo degre 150 degre 100 ngahe ntago nabyitayeho ntaragura ifuru nujya kugura ifuru ujyubanze urebe iriho ama degre ubu ngo ubikeho ukeneye kwiteka hagati minota 35 na 40 kuri degre 170 ariko kora ko nta gupima ndagereranya ifuru yanjye muri rusange ni degre 360 cyo ndakibona ubwo hejuru ni 360 360 ni hano hejuru ubwo ari 360 ndajya muri kimwe cyakabiri ubwo araba ari 170 ubwo cyo no kugereranya ubwo ndagera hano hagati na hagati hopefully kitari buze konsebya noneho ikindi utekeramo hagati na hagati abona gasinga kari hasi cyane yahishirira ndashyiramo hagati na hagati ndashyiramo noneho cake guriki hagati na hagati tuteke turi hagati 30 na 40 yimunajambyemo gutya ikaza iri empty nta kintu kimwe kiriho bigaragara ko ya cake yawe yahiye urabona keke yahiye ni naje mbona hano ubona ko keke yahiye imeze neza twireke ihore ubundi tuyicuranure keke nabonye yahiye neza reka turebe ko no munsi shobora kubanza ugacishamo akantu ku mpande n'impande kugira ngo none ko keke yacu yahiye ariko hano yari igiye gusa nk'ayishirira gato ariko ni cya kibazo cy'uko umuntu aba atapimye degre ugomba kwiteka ku rugero rukwiye nujya kugura kuka uzameke ngashobora ko aha ngaho uri kubona ku zero kose ko hariho degre kuko hari igihe ngo urateka kuri degre 380 200 150 iyo utetse kuri degre wagereranyije rimwe na rimwe birashirira cyangwa ntibishye cyangwa bikagutwara igihe kirekire utateganyaga urabona ko ni eponge unarebye do ireta igaruka keke yahiye irasa neza wa wow. Urabona abantu bavuga ngo sponge cake urabona ukuntu kuna hagati meze
bakunzi ba kwit claim babazi reka mbashimira ukora mukomeje gukora subscribe please sangiza abandi biganiro byanjye nibo wagikunze ikiganiro nyaboneka gerageza gukora subscribe aho ngaho ufungure notification kugira ngo nanjye nkomeze mbageze ibiganiro byiza keke iraryoshye irasa neza wanywesha amata cyangwa se kuwayifata nka snacks cyangwa wayikoresha urangije kurya kakubira nka dessert nashaka kugusaba nyaboneka nibo wahageze please kora subscribe nana shime namwe mwese muryango mugari wanje mukomeje kumba hafi munyitaho video ndabona zigenda zikura cyane igenda ayikura nibyo gaciro byose mikesha mwebwe ubundi ubutatu zakora video tuzareba ku ifu ndetse no kumbabura uko keke iba zimeze kugira ngo wa muntu ufite imbabura utinya gukora keke tumwereke yuko byoroshye hanije wasange yo kumubara iziza biryoshye kurushya mu ifuru reka mbashimire cyane ubundi ndabakunda cyane amahoro y'Imana abane namwe tuzahura ubutaha.